turashimira abakristo bakurikiye Pacis turi mu kiganiro inyigisho za kiliziya aho twaberetse umusaraba w'ikuzo wizihiza imyaka 30 ku itariki ya 14 z'ukwa cyenda muri mwaka w'ibihumbi 2021 umusaraba w'ikuzo wizihije imyaka 30 aribwo watangiwe na bwana Nsengayire Jean Baptiste uko yatangiye uko yakoze ubutumwa mu bihe bikomeye n'ibyo yamaze kugezaho ibyo byose twagiye tubibereka mu gice cya mbere. Ubu turabereka n'igice cya kabiri aho ku munsi w'itariki 14 z'ukwezi kwa cyenda habaye noneho igitambo cya misa, haba ubuhamya butandukanye, haba amagambo ya bwana Nsengayire ubwe, padiri mukuru, padiri ubakurikira, twabajije abihaye Imana banyuranye, harimo padiri mukuru wa paruwasi nshya ya Karama, harimo umubikira, harimo abashumba batandukanye. Muraza gukomeza kumva icyo bavuga kuri umusaraba w'ikuzo, ku bikorwa bakoze, ku rugendo bakoze muri myaka 30, kandi dukomeza kubifuriza umwaka mwiza, tubifuriza n'ibikorwa byiza, cyane cyane ko iyo karisme y'umusaraba w'ikuzo, kuwukunda, kuwubaha ari ikintu twese kireba abakristo twese, tukaba tubifuza umunsi mwiza. Tukaba tubasaba rero ko mwakurikira mukumva ibivugwa muri iki kiganiro. Murakoze. Umuryango nawe ugezemo mvuye nyine w'umugani muri RBA cyari yitwaga Orenfo, ubwo hari mu bihumbi 2006 nakoreraga Igitarama ariko ntuye hano i Kigali. Ko najyaga mbona rero abanyamuryango batandukanye bari hano muri paruwasi ya Mutagatifu Karoli Rwanga muri Nyamirambo, abandi bari aha turi mu by'Imana ni muri paruwasi ya Mutagatifu Saint Paroti hano Gikondo. Narababonaga rero kuko nari ntuye hano muri Gikondo nanjye, nkabona ubutumwa bwabo bakora begera bababaye, bakora ubutumwa butandukanye hirya no hino. Numva nanjye ubwo butumwa burankurura nk'umunyamakuru, ngira amatsiko yo kumenya ubwo butumwa n'ubuhe. Nza gusanga ari ubutumwa bw'umusaraba w'ikuzo, kandi muri kiliziya umusaraba niryo shingiro ry'ubuzima bwose bwa Gikristo. Ngo mutubwire muri make uyu muryango urizihiza imyaka 30, ni imyaka twavuga ko ari myinshi, hari ibikorwa byinshi bimaze kugerwaho. Mutubwire uburyo mwawakiriye muri paruwasi yanyu, ibikorwa ukora muri make naho bageze uyu munsi. Murakoze. Natangira nifuriza abanyamuryango bose umunsi mwiza wa anniversaire imyaka 30 bamaze mu butumwa. Ntago navango narabakire kuko nibo banyakiriye. Nageze hano bwa mbere apadiri mukuru wa paruwasi ya Mutagatifu Saint Paroti muri 2005, nsanga baratangiye bakora, turakorana. Numva imyaka 30 tumaranye, nubwo nagiye nkongera nkagaruka ariko turacyari kumwe. Mu butumwa twafatikanyije harimo uko gutangira nyine k'umuryango, tutashishwe n'umuryango wafata isura, tukagendana mu butumwa butandukanye byo kwita ku bana batishoboye. Twarafatikanije tugafatikanya mu ikenera buryo bijyanye n'amasakaramentu, bagategura abana baga amasakaramentu, tugafatikanya mu butumwa bwo guhimbaza igitambo cy'Ukaristiya. Numva narohereje abambere mu kwitegura kuba ahereza b'ingoboka b'Ukaristiya. Turafatikanya dukomeza mu bwigishwa mu bigo by'amashuri atandukanye akorera muri paruwasi yacu ya Gikondo. Twarafatikanyije naho, ndetse banadufasha no kubijyanye n'umuhamagaro, kuko kuva muri icyo gihe bagiye bategura abana bose bifuza kwinjira mu seminari ntoya, tukabafasha kwitegura gukora ibizamini bitangwa n'amaseminari atandukanye mu Rwanda yabaga yakira abo bana igihe cy'ibizamini. Twarafatikanyije rero muri byose. Navuga ko twasangiye akabisi n'agahiye. Niyo mpamvu mvuga ko iyi myaka 30 bamaze gushinga imizi. Ntago bakigira ubwoba, mbere bagiraga ubwoba. Nageze batagira umwambaro ubaranga, impuzankano yabo yabihaye Imana yongereyemo akabaraga. Nagize n'amahirwe yo kwizihiza hamwe nabo ibere imyaka 25 nabwo hano. Rero ndumva tumaranye iminsi kandi bahagaze neza. Nibyo bari ku nkengero za paruwasi yacu ya Gikondo ya Mutagatifu Saint Paroti, hakurya gatoya muri paruwasi ya Nyamirambo. Amashami yabo yombi
rimwe riri muri Nyamirambo irindi rikaba muri Gikondo, ariko usanga mu byo twafatikanyijemo bya buri munsi harimo gutura igitambo cy'Ukarisitiya. Mpagera bari bagitaguza, ntabwo bari bakagize isakaramentu ry'Ukarisitiya muri chapelle yabo, baritegura umwepiskopi arabemerera. Kuva icyo gihe twagiye tunatura n'ibitambo by'Ukarisitiya buri cyumweru, tukaza hano tugafatikanya. Numva ari byo navuga muri makeya. Padiri mukuru, uyu ni umuryango washinzwe n'umunyarwanda Bwana Nsengayire Jean Baptiste. Ni umuryango mu miryango mishya ya Kiliziya yavutse nyuma, ni n'umuryango wanditswe wibaruje muri Archdiocese ya Kigali. Bafite abihayimana, bafite ababikira, bafite abafurere, bafite n'abareki, birumvikana inzego zose. Ariko nagira ngo mbabaze uburyo abo babikira, abo bafurere, uburyo Kiliziya ibaherekeza kugira ngo wenda n'ejo bazabone ibyangombwa byose bisabwa na Kiliziya. Ndumva urugendo batangiye barugeze kure. Twagiye dufashwa na Archdiocese ya Kigali, cyane cyane twatangiranye muri ibyo bijyanye no kugira ngo babe babona ubuzima bwisanzuye muri Kiliziya. Hari Musenyeri Archiepiskopi Tadeo Ntihinyurwa uri mu kiruhuko, akaba ari wadufashe mu ntangiriro. Mbere mu myitozo yindi ya buzima bw'abihayimana harimo umuryango wa Franciscan nawo mugari wagiye waba hafi, natwe tugafatikanya mu bijyanye n'amahugurwa, inyigisho bifuzaga byose twagiye tubateguramo. Ndumva bamaze bageze ndakeka ku cyiciro cya kabiri cya novisia. Hari abarangije novisia muri bo, harimo n'abandi bagomba kuba baratangiye muri iyi minsi niba ntibeshye. Icyo rero ni icyiciro cya mbere. Iyo bakoze novisia nuko ubwo baba bari mu nzira nziza, kandi abanyamategeko ba Kiliziya nabo babidufashijemo mu kunoza amategeko yabo, ndetse n'abandi bihayimana afite ubunararibonye muri ubu buzima bw'abihayimana nabo bababaye hafi. Ndumva igihe bagezemo cyo gusarurwa, niko navuga, umusaruzi abegereye akabaha uburenganzira bwo gukomeza ubuzima batangiye. Byaba ari ibintu byiza cyane, ariko byadushimisha muri paruwasi yacu tubonye umuryango wavukira. Twagendanye na fondateur nko tumwita Nsengayire Jean Baptiste kuva muri ibyo bihe bya mbere, n'ubu ngubu tukiri kumwe, ndetse n'abo yagiye ashyiraho bahagarariye amashami atandukanye. Twagiye twicara tukabikorera hamwe, tugakora mwiherero, tukajyamo ubujyanama butandukanye. Ari ibibazo dushaka gukemura tukabikemura ku rwego rwa paruwasi, ubundi tugafatikanya muri byose. Ndumva n'umuryango nyine ni umwe mu miryango mishya nkuko tubyita, nouveau mouvement, imiryango mishya igitaguza ariko itaremerwa. Kiliziya ibikigerageza ireba ibikeneye kugira ngo byose byuzuzwe, ubundi nabo bajye ku rutonde rw'abihayimana. Numva ko nimba bafitemo n'ishami ry'aba abarayiki, abo barayiki n'undi baza ari abaherekeza umuryango bitewe na karisime umuryango uba ufite, bose bagafatikanya. Rero ni muri urwo rwego navuga ko twariteguranye hamwe nabo. Ndanabashimira ko batacitse intege. Harimo abagiye bacika intege, twatangira icyo gihe nahageraga muri 2005 bakagenda, ariko abenshi barimo hano mbanyijemo amaso mbona benshi bakirimo baratwaje. Ntago ari ibintu biba byoroshye kugira ngo utangirane n'umuryango utarahabwa ubuzima gatozi ngo bisanzure. Biba bisaba kugira ngo winjire muri uwo murimo utoroshye wo kwirekurira Imana, cyane cyane ko navuga ko ikuzwa ry'umusaraba irikuzo byabaherekeje. Navuga ko umunsi mukuru nk'uyu nguyu wagombye kongera kubaminjiramo ako gatege ko kwihimana, kuko ikuzo tuvuga navuga ko ari incamarenga y'ikuzo ridutegereje mu bwami bw'ijuru. Kandi iyo umusaraba uhetse nk'uko Yesu atubwira ati ushaka kunkurikira nawe ko umusaraba maze ankurikire, ntago wacika intege igihe cyose kikoreye umusaraba nk'uyu nawo bikoreye. Nizera ko bazakomeza guheka, kuko umusaraba Yesu adusaba kwikora ntago tufasha hasi. Yitwa Mukanagengwa Langwida. Uyu muryango urimo abarayiki rero nagira ngo nkubaze uburyo wakiriye iyi karisme, uyu musaraba wawe wemeye kuwuheka ute mu gihe abandi ndetse batinya umusaraba?
Njyewe ntangira kuza muri uno muryango, ubutumwa bw'uno muryango nibwo bwampagurukije. Nari maze gupfakara, mbese mbona sosiyete mbese yanyitandukanyijeho, nta wunsura, nta wungeraho. Mbona abantu bo mu musaraba w'ikuzo baransuye, basuye abana nari nsigaranye. Umwana wanjye wa mbere yari afite imyaka 10, uwa nyuma afite 1. Bambaye hafi, ngera no hagati ndarwara cyane, bamba hafi. Nuko nguko naje muri no muryango, mpageze noneho numva ahubwo nirwo rugo rwanjye, niryo cumbi ryanjye. Ubutumwa bw'umusaraba w'ikuzo bwansubijemo icyizere cy'ubuzima, busubizamo icyizere cy'ubuzima abana banjye, bashobora kwiga bararangiza. Kugeza na n'uyu munsi nari nzi yuko ntazabarira ngo mbakuze, ariko kubera umusaraba w'ikuzo narabakujije, ndashyingira, ubu ngubu nkaba mfite umwuzukuru. Murakoze cyane. Nagira ngo mu kanya gato tubaze abantu bihaye Imana baze batubwire uburyo biyakiriye muri iyi minsi, muri anniversaire y'imyaka ya 30 bamaze. Nitwa Frere Kanani Kariste. Umaze imyaka ingahe muri uyu muryango? Wiyumvamo ute muri iyo charisme? Utekereza ko mu buzima bwawe bwa gikristo wo gufasha iki? Muri uyu muryango mazemo imyaka 24. Icyankomeje rero muri uyu muryango muri iyi myaka yose maze ni ubuhamya bw'ubuzima, uko tugerageza kubana mu muryango, mu makominote yacu. Ikintu cya mbere dushyira imbere ntago ari amagambo tuvuga, ahubwo ni ubuhamya tugenda dutanga, nibwo budufasha twebwe hagati yacu uburyo tubanirana, noneho nuko tubana n'abandi bakristo tugenda dusanga aho dusangira ubuzima, aho baba batuye. Abafurere bari mu Novisia mwitegura muri bangahe? Muhererehe mu Rwanda wenda? Dufite amakominote mu maparuwasi 3. Hari paruwasi ya Gikondo muri Arkidiocese ya Kigali, hari no muri paruwasi ya Gishaka ni muri Arkidiocese ya Kigali, no muri paruwasi ya Byumba. Novisia yacu rero twayikoze mu byiciro. Icyiciro cya mbere twari turi abafurere 6, ubu rero mu kwezi kwa 3 hatangiye abandi nabo 6 nibo barimo uyu munsi. Yego murakoze. Nitwa Uzamukunda Josephine, nkaba nanjye nsohoreza ubutumwa muri uyu muryango w'umusaraba w'ikuzo, ntuye mu rugo rwacu rutuye muri paruwasi ya Butamwa. Uyu muryango rero umusaraba w'ikuzo umazemo imyaka 25 sohoza ubutumwa bwanjye nyine muri wo. Uyu muryango rero waranshimishije, kubera ko umuntu wese Imana yakoze ku mutima ntabwo ashobora kubura mu mwanya we. Buri wese, yaba urubyiruko yaba bakuru, twese dushyira hamwe, kandi buri wese ntawe ubyigana n'undi, buri wese aba afite umwanya we. Mungana mute muri mu miryango cyangwa se mufite amazangahe angana iki mu Rwanda? Mu Rwanda dufite urugo rwundi kubabwira rw'Ibutamwa, hanyuma dufite n'urundi rugo muri paruwasi ya Karenge. Twaba rero dufite n'izindi ngo inaha ngaha no hakurya nyine nkuko muri kubivuga mu rugabano rwa paruwasi ya Gikondo na Nyamirambo. Umusaraba w'ikuzo ubundi ni umusaraba wa Kristo. Umusaraba wa Kristo yabambweho akaducungura. Umusaraba dufite aha ngaha rero umusaraba witwa Tawu, ni ikimenyetso cy'Abafransisikani muri rusange, waje ari impano yaturutse mu Budage, ihabwa Archevêque Arkidiocese ya Kigali, nawe arareba asanga nk'ikimenyetso cy'Abafransisikani. Natwe tukaba turi mu muryango w'umusaraba w'ikuzo wa Mutagatifu Francisco w'Asizi, barawuduha kugira ngo ube ikimenyetso cy'amahoro azahuza abakristo ba hano ndetse no mu karere muri rusange. Murakoze. Nge nitwa Kambabazi Brandine. Ikigo cyacu ahangaha tuhamaze imyaka 29, irenda kuba hafi 30. Ubutumwa bwacu, umuryango wacu watangiye ku itariki 2 z'ukwa munani 1992.
niho uru rugo rwatangiye. Tukaba rero dufite ubutumwa mbere na mbere bwo kurengera icyubahiro cya muntu, tukaba dufite n'umutima ngiro icyo nakwita spiritualite y'umuryango, umusaraba w'ikuzo, kwamamaza umusaraba w'ikuzo, umutima ngiro wa gifransiskani, ko turi abafransiskani, ndetse na Bikira Mariya. Ubuzima bwa buri munsi tubaho mu isengesho, mu mubano wa kivandimwe, ndetse tutibagiwe n'umurimo. Mu butumwa bwacu cyane cyane dusanga abantu abatereranywe, abo ngabo batitaweho cyangwa se batagira kirengera. Ni muri urwo rwego mu myaka ishize twari dufite abana mu bigo byacu aho dutuye bagiye batabwa hirya no hino, ari ababyeyi babo cyangwa se abasizwe n'intambara ya Jenoside, abandi baburaga ababyeyi ku mpamvu zinyuranye, tukabahuriza hamwe mu kigo cyacu tukabitaho nk'ababyeyi babo. Ubu rero uyu munsi ahangaha turi mu rugo rwa formation, harimo kurererwa abanovisi. Muri iyo myaka yose irangiye twagiye tugira amahirwe yo gukurikiranwa na Kiliziya. Ubu rero muri uyu mwaka badusabye gukora formation y'umwaka. Icyiciro cya mbere kikaba cyararangiye kigizwe n'abantu 16, hakaba hari icyiciro cya kabiri nacyo kigizwe n'abantu 16. Icyiciro cya gatatu kizatangira mu kwa 10, nacyo kizaba kigizwe n'ababikira 15. Aha rero muri uru rugo rwa formation tubana kandi n'umuformatrice Mama Gata Kantarama, tukabona n'abandi baza kwigisha batandukanye b'abafransiskani, abafransiskani b'abafrere, avuga ko harimo abapadiri ndetse n'ababikira banyuranye bo mu miryango y'abafransiskani batandukanye. Ngira ngo rero nk'uko musanze turi muri gahunda y'amasengesho muri iki cyumweru, dufite gahunda y'amasengesho y'icyumweru, ni ukuvuga ni retraite izarangiza ku cyumweru. Tukaba dufiteho umusaserdoti urimo kudufasha, Padiri Ngirimana Narcisse ukomoka muri diocese ya Ruhengeri, ubu akaba ari we urimo kudufasha muri iki cyumweru. Masore, hano turi muri paruwasi ya Nyamirambo. Ni hehe handi mufite amazu arimo ababikira mu yandi maparuwasi cyangwa amadiyoseze? Hano muri paruwasi ya Nyamirambo dufitemo ibigo bibiri, tukagira n'ikindi kigo muri paruwasi ya Butamwa, ni muri Arikidiyoseze ya Kigali, tukagira ikindi kigo muri paruwasi ya Karenge, naho ni muri Arikidiyoseze ya Kigali, tukaba dufite n'ikindi kigo muri diyoseze ya Byumba muri paruwasi ya Muhura. Kugeza ubu naho ngaho dukorera ubutumwa dutuye. Muri ababikira b'abafransiskani, intumwa z'umusaraba w'ikuzo, ariko ababyumva barumva ko umuryango washinzwe nande, se ni mu Rwanda wavukiye cyangwa ni mu mahanga? Murakoze. Umuryango w'abafransiskani b'intumwa z'umusaraba w'ikuzo washinzwe na Sengayire Yohani Batista, akaba ubu we atuye i Gikondo, atuye muri paruwasi ya Gikondo. Akaba yarashinze umuryango w'ababikira ndetse n'uw'abafrere, ariko kandi
n'uwabarayiki. Ni ukuvuga ngo ni imiryango itatu, harimo n'urubyiruko. Buri muryango rero ukaba ufite ubuzima gatozi bwawo, ukaba ufite ahantu hawo ukorera n'aho utuye. Twebwe dutuye hano muri Nyamirambo, ariko abafurere bo bagatura muri paruwasi ya Gikondo, nabo bafite ingo zindi batuyemo, ariko bo batura muri Gikondo hano muri Kigali. Twabonye amashuri, twabonye n'ibindi bikorwa byinshi bitandukanye. Ni ibihe bikorwa mukora wenda binabafasha kubaho? Murakoze. Nk'uko mubivuze, dufite ibikorwa bitubeshaho. Nk'uko nabivuze ko mu buzima bwa buri munsi harimo isengesho, umubano wa kivandimwe ndetse n'umurimo. Ibyo bikorwa mwabonye harimo n'amashuri, ni amashuri yacu, ni amashuri dukoramo ubuzima bwa buri munsi kugira ngo abantu babashe kwiteza imbere, ariko tukanayakoreramo n'ubutumwa, tukayasohorezamo n'ubutumwa. Hakaba hari n'ibindi bikorwa tugenda dukora bitubeshaho, mbese navuga nka atoriye y'ubudozi, aho dufite ubworozi, wenda bwo ntimwawusuye, bw'amatungo magufi n'amaremare. Tukagira imirima dushobora guhinga tukabaho, ndetse n'indi mirimo itandukanye. Murakoze Marcel, nagira ngo tubwire ko turi mu kigo cy'ababikira b'Abafransisikani, intumwa z'umusaraba w'ikuzo. Inyuma yanjye murabona abandi babikira benshi bari mu isengesho, kandi bagiye gukomeza bari mu mahugurwa. Iki ni ikigo cyabo, ni urugo rwabo rwiza cyane runini. Tukaba rero twishimiye kuba twabasuye Marcel. Mukomeze amasengesho, mudusabire. Murakoze cyane, natwe mudusabire, dusabirane. Twa Frère Florent Rugigana, n'abandi padiri mukuru mushya w'iparuwasi nshya yitiriwe Mutagatifu Francisco wasize Karama. Uyu muryango rero umusaraba w'ikuzo, umuryango tuzi neza, umuryango twaherekeje kuva ugitangira kugera uno munsi. Kuva ntabwo nibuka neza imyaka ko urahari, wakiriwe mu muryango mugari wa Franciscan, ndakeka muri 1996. Kuva icyo gihe rero twagiye tubakompanya nk'umuryango uvuka, tugenda dukora ibishoboka byose kugira ngo ukurwe, ube wakemerwa muri kiliziya, ufatanye n'indi miryango kubaka kiliziya. Kumenya rero no kuwakira mu rugaga rw'umuryango mugari wa Franciscan, kuko umuryango mugari wa Franciscan ugizwe n'imiryango itandukanye yegukiye cyangwa ikurikira spiritualité ya Mutagatifu Francisco w'Assise. Imiryango myinshi uretse twebwe Franciscan, Ordre des Frères Mineurs, hari Ordre des Pauvres Dames de Clarisse, hanyuma hakabamo abatertiaire, OFS sécurier na OFS régulier, ibumbye ababikira batandukanye, barimo les sœurs pénitentes de Saint François d'Assise, barimo les sœurs franciscaines du règne de Jésus-Christ, barimo les sœurs Notre-Dame des Anges, barimo ni myinshi sinyibuka neza, ariko ni myinshi. Noneho rero nabo tubakira mu rugo rugaga rw'umuryango mugari wa Franciscan kugira ngo dufatanye ibikorwa. Hanyuma uko imyaka yagiye ihita, nako twagiye duhabwa ubutumwa bwo kubakompanya nk'Abafranciscan, kandi nk'uko dufite mu nshingano zacu z'amategeko agenga umuryango, ariko kandi nk'umuryango uko twagiye twiyambaza indi miryango kugira ngo ifashe mu bice bitandukanye, cyane cyane ababikira. Imiryango y'ababikira yagiye ikorana kugira ngo iherekeze ababikira, natwe duherekeza Frère dufashijwe
n'abandi bapadiri batandukanye bagiye badufasha kugira ngo umuryango ubashe gukura ugere aho ugeze. nuko murakoze padiri mukuru, nagira ngo mbabaze noneho mu buryo bw'umwihariko muyobora ku buryo bwa roho ababikira ndetse n'abafureri bashinzwe mu muryango w'umusaraba w'ikuzo. Nibwo bwa mbere abakristo tumenyereye imiryango y'abihaye Imana iturutse hanze, ariko noneho abo ni abantu baturutse mu barayiki b'abanyarwanda. nagira ngo mutubwire uko mubabona, uko batangiye, aho bageze, ndetse mutubwire n'icyerekezo mubona kiliziya ibaha. Ni ikibazo cyiza, ariko nagira mbabwire yuko umuryango w'abafransisikani n'umuryango mugari cyane, ubumva imiryango myinshi cyane, uretse twebwe nka premier ordre nuko tuvuga, premier ordre nayo irimo ibice bitatu: les frères mineurs conventuels, les frères mineurs capucins, les frères mineurs tout court. Hari indi miryango y'ababikira, ordre deuxième ordre les clarisses, non tiers ordre, hari séculier na régulier. Alors uko amateka ya kiliziya abigaragaza, hagiye havuka imiryango itandukanye, hagiye haboneka abasore n'inkumi bifuza ku Imana bakurikiye urugero rwa Mutagatifu Francisco mu makongregation atandukanye, n'abandi balayiki bavuga bati natwe turashaka gukurikira Imana mu rugero rwa Mutagatifu Francisco wa Assisi. Kuva rero mu ntangiriro Francisco yagiye abakira kandi akabaherekeza, akabaha umurongo, buri wese mu cyiciro baberanye. Ntabwo rero twahagarika amateka, aba baravutse nk'abavandimwe b'umusaraba Franciscan n'umusaraba w'ikuzo, n'ejo peut-être hazabuka abandi, bose tuzabakira kandi tuzabaherekeza aho tugera hose. Izo ni inshingano zacu tugomba gukora, kandi na kiliziya iduha ubwo buryo bwo kubakompanya, bwo kubaherekeza kugera nabo babashe kuba bumva yuko bageze aho bageze, kugira ngo bakore muri kiliziya, kuko murazi ko kiliziya ari nk'umurima munini cyane, buri wese ashobora kubonamo umwanya we. Ni inshingano zacu rero dusabwa na kiliziya kandi dusabwa n'umuryango, tukazikora uko kiliziya ibishaka bidusabye. Sinzi neza niba nshubije ikibazo, ariko nuko nyine turabaza batangiye bari bangahe, bageze he, murabakompanya, ariko murabona nyine uza umuryango wemewe na kiliziya bihe bingana iki? Donc ibyo twebwe dukora inshingano zacu, ariko mbere na mbere twamenye mu wawutangiye Jean Baptiste Sengayire, waje akomanga iwacu ashaka kuba umufrere. Hanyuma umuryango umwakiriye nk'umu regardant cyangwa aspirant, ndetse ndakeka yageze no muri postula, ariko tuza kumubonamo ko afite iyindi mpano, ariho cyangwa n'abari bamureraga icyo gihe bamuha indi, bamuyobora mu yindi nzira. Kuva icyo gihe rero aca iwacu, natwe twari tukiri bato mu irerero, twaragumanye. Yagiye agira abasore n'inkumi bagiye bamukurikira, bagashinga umuryango. Ntabwo namenya aho bageze, ariko icyo nzi ni uko hari mu bihe bitandukanye yagiye agira abantu bagendanye, batangiranye umuryango. Kugira ngo bahari ntange imibare dufite ubu ngubu n'abo dufite badusabye muri iyi minsi, nzi neza ko ababikira bagiye kuba 48 cyangwa 47. Aba frere si benshi, abize ni 10
na batatu. Izo gurupe rero y'abakobwa n'abahungu, abakobwa ko ari benshi twabaciyemo amagurupe atatu, 16 ahari gurupe ya gatatu izaba 15. Muri misi tuzarangiza gurupe ya kabiri. Ya mbere yararangije mu kwa gatatu, dutangirana n'indi gurupe ya kabiri. Ni ukuvuga ko abahungu bazaba barangije igice cyabo cya preparation na accompagnement yabo. Nubwo accompagnement itazahagarara, tuzakomeza gukora inshingano zacu nk'abafrere na famille franciscaine en général. Hari ikindi giciro cya gatatu cy'abakobwa nabo tuzakompanya. Twagize amahirwe rero umuryango w'ababikira penitente uduha umubikira dufatanye muri icyo gikorwa. No kuvuga mama Agatha Kantarama, l'ancienne d'ailleurs supérieure générale, agumana nabo umunsi ku munsi. Natwe abafrere turagerageza uko dushoboye kugira ngo duherekeze abafrere ariko n'ababikira memta mu nyigisho tubaha, mu masession dukora, kugira ngo koko umurimo twiyemeje kandi twasabwe na kiliziya iciye kuri cardinal tubashe gukora uko umeze. Murakoze Padiri Mukuru. Ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa 9 bazaba bizihiza anniversaire y'imyaka 30. Imyaka 30 ni myinshi, umuntu avuga ko ari myinshi cyangwa ishobora no kuba mikeya, ariko mubona intambwe bamaze gutera, mubona spiritualité y'umusaraba w'ikuzo izatera imbere ite mu Rwanda, ifatiye no kuri abo bihaye Imana, ifatiye ku ngendo nyobokamana bakunda gukora. Mubona iyo spiritualité y'umusaraba w'ikuzo yazakomeza gutera intambwe ite mu Rwanda ndetse no muri aka karere? Nibyo, umusaraba w'ikuzo umunsi mukuru wa kiliziya, ariko n'umwihariko nanone ku muryango wa Franciscan, kuko ku itariki ya 14 hanyuma ku itariki ya 17 z'ukwezi nyine duhimbaza icyo bita umunsi mukuru w'ibikomere 5 bya Yesu, stigma de Saint François, uhimbazwa ku itariki ya 17 z'ukwa 9. Uwo munsi tuhimbaza kuko ariho ku munsi mukuru uwo munsi mukuru umusozi wa Alverna mu Butaliyani, ariho Francisco yakiriye ibyo bikomere bya Yesu. Ayo n'amateka kandi no kuri muri kiliziya. Francisco rero icyo gihe ari kuri Alverna yari arimo nyine azirikana cyangwa azirikana umusaraba wa Yesu Kristo yaducunguye. Isengesho byara kuri uwo musozi tuzi dufite yavuga ati nyumvisha gato ububare wageze ku musaraba, waducunguye, umusaraba wakujijwe. No kuvuga rero ko umusaraba w'ikuzo ubutse muri kiliziya muri icyo gihe nanone tuba duhimbaza umusaraba, ariko nanone twitegura guhimbaza ibikomere bya Francisco, biduha uburyo nyine bwo kuzirikana uwo musaraba. Nicyo cyatumye tugize amahirwe tukabona hari abantu bumva iryo yobera ry'umusaraba, kuko kuri Francisco hari amayobera shingiro abiri akomeye. L'incarnation, ni ukuvuga ukwigira umuntu kwa jambo n'umusaraba. Urumva rero umusaraba w'ikuzo uvutse muri icyo gihe tuba twumva yuko ari ubundi buryo bukomeye nk'abafransisikani bwo kuzirikana uwo musaraba waducunguye. Ni nk'amahirwe tuba dufite yuko tuhimbaza tukagira n'uburyo bwo kubigaragaza mu buryo buboneka. Ariyo mpamvu rero kuva mu ntangiriro amateka azabyerekana, twagiye dushyigikira
uwo musaraba ndetse n'ingendo ntagatifu twagiye dukora, ndetse n'abafurere bavuye kure atari mu Rwanda gusa, bavuye imahanga yose. Ndabona bavaga même en Europe, notre frère Marcel Daval de bonne mémoire kwitaba Imana, bafurere bavuye, twagiye dufite ibyishimo by'uko dukora urwo rugendo duhimbaza uwo musaraba ducunguye kandi tuwamamaza kugira ngo abantu bose bawurangamire ko ariko gakiza. Ubwo rero ni ibintu bikomeye kandi tuzakomeza gushyigikira. Izo ngendo zaradufashije, zafashije benshi. Ndibuka tujya za Nyandungu, tujya Jari, tujya hariya bubakiye umusaraba, tubona ari ikintu cyiza cyane kandi tuzashyigikira igihe cyose, kuko tuzi ko ari inyigisho ikomeye ihamagara abantu kongera kurangamira umusaraba wa Yesu Kristo, kurangamira Yesu Kristo aducunguye. Aha rero muri iki kigo ni mu murwa wo gutsinda k'umusaraba w'ikuzo, ni mu mbibi za paruwase yitiriwe Mutagatifu Vincent Paroti na paruwase yitiriwe Karoli Rwanga. Rero mu paruwase abiri yemeye kwakira uwo mwami Kristo, umwami rumuri rw'ukuri. Izo paruwasi nizo zemeye kwakira iyo mpano y'ijuru y'umusaraba w'ikuzo, ku buryo uyu munsi izo paruwase tuzifitemo icyicaro. Tubafite icyicaro dukora iki? Ahangaha nta n'umwe afite igisekuruza, ni urugo rw'uwo Kristu, ari nawe twavuze rukundo rwitanga, urukundo ruharamagara kubera inshuti. Mwabyumvise mu masomo, hari aho abantu batubwiye nabo bashobora kuba bafite baragize ibibazo, ariko natwe uyu munsi dushobora kuba dufite. Ndagira ngo aho turi ahangaha, ndagira ngo dusangire ririya somo ryo mu Ibarura, ngo bava ku musozi wa Hori bafata inzira y'inyanja y'urufunzo bakagenda bakikira igihugu cya Edomu, ariko imbaga iza gucikira intege mu nzira, itangira kugaya Imana na Musa. Barijujuta ngo twarambiwe guhora turya irangirwa mugati. Inzoka zifite ubumara butwika zirabarya, bapfamo abantu benshi. Izo nzoka hari ibimenyetso bigaragaza uwo zariye. Uwo izo nzoka zariye atangira kugira kuzinuka, hari ibintu azinuka. Cyambere azinuka n'Ukaristiya, cyambere azinuka n'umuryango wa Kiliziya, agakurikizaho kuzinuka n'abari mu Kiliziya, kubera ko aba yatangiye kugaya Imana, akagaya n'intore zayo. Impamvu inganururo ni ukuvuga ngo izo nzoka mu bisanzwe zifite ubumara, iyo zaguteye utangira no kugira iseseme. Ukumva ibintu byose wari ufite muri wowe bitaye agaciro, hakaba n'igihe ubijugunya cyangwa se ukabigarura. Icyo gihe rero ubaye umaze kuba umuntu w'indembe, kandi hari igihe utagira ubutwari bwo kuvuga ubwo burwayi bumaze kukugira gutyo, ku buryo hari igihe bukwica. Ibimenyetso rero umuntu wafashwe n'izo nzoka, ikintu kimenyetso kigaragara, atangira kuvangura. Iyo abonye umuntu atangira kumenya ko badasa, akamugendera kure, ndetse byashoboka akaba yamuteza imbwa cyangwa se akamugirira nabi,
bitewe n'uko muri we izo nzoka zamuteye uburwayi bwo kuvangura. Ikindi kimenyetso ni ubwoba bwo kureba imbere ukumva ntabwo uzagerayo, ubwoba bwo kugira ngo wumve ko abantu muri kumwe aribo bakubuza amahoro, kandi mu by'ukuri ikikubuza amahoro ari ubwo burwayi watewe n'inzoka zakuzonze, zakubujije amahwemo, kandi zikakuvana no mu bandi. Izo nzoka hari ikindi kimenyetso, ni ikimenyetso cy'inda nini. Ikimenyetso utangira kugira uburwayi bw'inda nini. Hari ukuntu kera nakundaga kubona intoryi ari zitukura n'iz'icyatsi. Rimwe rero nza kujya gusura nyogokuru, noneho mfata ubunyobwa bubisi buvanga n'intoryi mbisi, buvanga n'imineke, nshyiramo n'ibisheke, hanyuma indiba nini, indira gugara, ntangira gukeyakeya, hanyuma abakuru bandasaga kunda kugira ngo nkunde mbone ibitotsi. Nanga murumva ibintu nari navanze bitavangika. Ibyo rero nibyo bimenyetso bigaragaza, yenda ubwo nari umwana mutoya nari mfashe ibyo ngibyo, ariko ni nabyo bimenyetso bigaragaza umuntu utanyurwa, umuntu utajya uhaga, udashima ngo agerageze kwakira ubuzima uko buri, ngo yiyakire, ngo yakire n'abandi. Iyi nzoka zamufashe nuko bimugendekera, amera nkanjye. Ariko nagize umugisha ndasinzira, kubera ko babyita ngo ni imishyi yo kuvanga ibintu bitavangika kubera inda nini. Izo nzoka hari ibindi bimenyetso. Umuntu atangira kwibagirwa ururimi rwa nyoko ukarwibagirwa. Ni ikimenyetso kikwereka ko izo nzoka zikugeze habi, ko igisigaye ari ugupfa. Ibaze nawe wibagira ururimi rwa nyoko, ukibagirwa igihugu, ukibagirwa uwakugiriye neza, kubera ko izo nzoka zikora no mu bwonko. Izo nzoka zishobora kwangiza ubumuntu, zikangiza wa mutima w'indangagaciro, kandi izo nzoka zari zitwishe, zari tumaze. Ninjye wa mbere wageze ahangaha, ngeze amahirwe mbona ndazikize. Mbona ahangaha ndi mvuye kure, ku buryo nagira abantu ndarika nabo kugira ngo niba koko izi nzoka zibamereye nabi, mbagira inama, mbahe n'umuti. Ariko abo bantu b'abakurambere baratubwira ngo imbaga iza gushyira ubwenge ku gihe, binginga Musa, bemera icyaha, bemera kugarukira Imana, baricuza, bagaruka mu nzira nziza. Uhoraho agira intege nke asanganywe, agira impuhwe, yibagirwa amafuti n'ubugome byacu. Ubwo byari ibyabo ngabo, yibagiwe ubugome n'amafuti. Agira impuhwe nuko bisanzwe, nuko atanga imbabazi ku batazimusabye. Iyo Mana ni igitangaza. Iticurisha inzoka isa n'izo zabateye, uyimanike ku giti, uwo zizajya zirya akayireba azajya akira. Yezu Kristo akuzwe. Erega nuko nakize, naje hano kurangamira umusaraba, kubera ko Imana yagize umuntu yemera kunyura ku giti cy'umusaraba kugira ngo dushobore kubona umuti w'izo nzoka mbi. Yenda mushobora kuba mufite ikibazo cya mibe cyangwa se na za zindi bita askarisi, ariko ntabwo arizo kibazo. Izo zifite ibinini, izitera roho,
izo ngizo zitera ubuzima bw'umuntu akabihirwa, bikageza igihe yanga igihugu, bikageza igihe yanga abavandimwe, bikageza igihe nawe ubwe yiyanga. Ndagira ngo mugire inama, kuko imyaka 30 ishize nagize amahirwe uru rugo ndusangamo Francisco wasize na Karara, dore ko naho nari nturutse ngenda aho ngaho hose nshakisha igishobora gutuma mbaho, shaka umuti. Hanyuma ngera hano nabanje kwakirwa n'umusaza mukuru Musenyeri Nikodemu, nayigize ikimana imuha amahoro n'imigisha. Niwe washoboye kumbwira ko mfite uburwayi, ni nawe washoboye kumbwira ko hari n'umuti. Nuko anyakirana impuhwe, kandi turamushimira bivuye ku mutima, kuko yanyakiriye hariya Kimisagara muri Saint Michel ahagana muri 90. Namwe muzi muri iki gihugu ukuntu ibintu byari bimeze, ariko ndagira ngo mbabwire ngo aho yanyakiriye naje kuhava nje gufata umuti hano muri iki kibaya. Naraje kuko hari n'abandi barwayi twari dufitanye ikibazo, nabo bemeye gufata icyemezo gikakaye cyo kugarukira Imana. Twaraje rero tugera kwa Karoli Rwanga, tugera kwa Vincent Paroti, ntabwo badushubije inyuma. Nuko tuba abagororwa w'umwami, ari we bita Kristo umwami. Nuko twibuka ko Paulo Mutagatifu igihe yari yagirijwe nawe yamaze imbaga y'abakirisitu, yatoteje abantu b'Imana, yaritonze agira ati urukundo rurihangana, urukundo rwitangira abandi, ntirugira ishyari, ntirwirarira, urukundo ntirwikuririza, ntacyo rukora kidahwitse, ntirurondera kariya karwo, ntirurakara, ntirugira inzika, ntirwishimira akarengane, ahubwo ruhimbazwa n'ukuri, rubabarira byose, rukemera byose, rwizera byose, rukihanganira byose. Paulo Mutagatifu arabivuga mu Banyakorenti ba mbere umutwe wa 13 umurongo wa 4 na 7. Ahangaha nkaba nshaka kugira ngo abibumbiye mu rugaga rw'umusaraba w'ikuzo n'abandi twemeye kugandukira Imana, kugororokera Imana, ni ukuvuga ngo ibyo dukora ahangaha kandi tukaba duhatswe kuri urwo rukundo, nuko buri munsi twahagurukijwe no gusaba imbabazi z'ibyaha byanjye, z'ibyaha byawe, z'ibyaha byacu, ari n'ibikorerwa ku isi yose. Sinzi niba ibyo mvuga abakristo bankurikiye munyumva, ni byiza. Ikibazo ntabwo kiri ku wundi, ikibazo kiri muri njyewe. Ni njyewe uzi uburwayi bwanjye, ni njyewe uzi ibyaha byanjye, nta nubwo ari ngombwa kubinyibutsa. Ni ukuvuga ngo ndabizi, ngendana nabyo, kandi njya kujya kure y'Imana, njya kujya kure y'intumwa z'Imana, ndabizi neza. N'igihe nagendeye ndakizi, n'igihe narwariye ndakizi. Mwaretse tukagarukira Imana. Wowe uri kunyumva uyu munsi, wamenye inzira yo mu by'Imana, nawe ukaza ukareba ko izo nzoka utazikira, kuko ahangaha niho twitoreza abo twagiye tuhohotera, abo twagiye tugirira nabi, abo twagiye tuvuga nabi, abo twagiye dukorera nabi. Naha twitoreza kubasubiza icyubahiro, naha twitoreza gutanga imbabazi, kuko twashoboye kumenya ububi bw'icyaha, twashoboye kumenya ububi bwo kujya kure y'Imana, twashoboye kumenya ububi bwo kwikorera no gucunaguza intore z'Imana. Ni ibintu bibi cyane. Mwumve ngo ni ibintu bibi. Hano iwacu ni umuco mubi buri gihe. Ni ukuvuga ngo umuntu ukoze neza wagira ngo abatumiye abantu kugira ngo bamusomere. Ntabwo bikwiriye abana b'Imana. Nimwicuze, nimugarukire Imana, izo nzoka muzivuze, hanyuma nibishoboka muzangisha inama zabugura uko nanjye nakize.
kuko izo nzoka ntazo nkirwaye, nta nubwo nteganya zari kunyica, murumva zifite ubumara, ariko nagize umugisha ngira n'abantu b'abaganga beza, ariko hari n'abantu twagiye dusiga nabo barwaye, bagenda badukurubana batubwira ko mu by'ukuri nta cyo tuzageraho. Twagiye tugira abasaserdoti, ubwo ndareba umuryango mugari wa Franciscani, nkareba abayobozi bacu muri kiliziya benshi bagiye bagira uruhare muri imyaka 30. Turagira ngo kuri uyu munsi tubabwire ngo nimuhumure, abana banyu turahari. Kandi umubyeyi yabyaye agakuza ntabwo abakiriwe n'imbwa, nawe ari kugenda batakara bose, ndizera ko bankurikiye bari kunyumva. Icyo rero nshaka gusorezaho ikintu gikomeye, kandi nifuza ko abankurikiye bashobora kucyumva, ni Paulo mutagatifu amaze gukira izo nzoka nawe hari ijambo yavuze, kandi nifuza ko buri wese muri twe kuri uyu munsi yarigirira iki. Yagize ati, niki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo Umwami? Niki? Nimusubize, niki? Ntacyo. Niki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo Umwami? Erega Paulo mutagatifu ntabwo ari wabaye umugororwa wenyine. Buri wese abaye umugabo agafata icyemezo cya kigabo, nawe uyu munsi yafata icyemezo cyo kuba umugororwa. Dore rero umugororwa wa mbere ari we tuza kwigiraho, ari we tuza kumenyera ko umuntu ajya mu ishuri rya Kristo, umwami udaheza, umwami utanga imbabazi, umwami w'impuhwe. Mu gihugu hose uwo mwami yahakwije isoko kugira ngo abantu bose barushye, abantu bahungabanye, abantu bose bakomeretse bashobore kubonaho bavoma, kandi harahari. Muhamenye, muhashakishe, nibananira muzanshake nzahabereka. Paulo mutagatifu rero avuga ngo ibyago se, agahinda se, ibitotezo se, inzara se, ubukene se, imitego se, cyangwa inkota, nk'uko byanditswe ngo ku mpamvu yawe batugize intama z'imbagwa, batugize agahabwa, batugize abantu b'ibizongwe batazi iyo bava n'iyo bajya. Nyamara muri ibyo byose tugatsinda kakahava. Niwo mutsindo hano, ni mu murwa w'umutsindo. Tugatsinda kakahava tubikesha uwadukunze. Koko rero simbishidikanya, ari urupfu, ari ibyubu, ari ibizaza, ari ibinyamaboko, ari iby'ejuru, ari iby'ikuzimu, ari n'ikindi kiremwa cyose, nta na kimwe kizashobora kudutandukanya n'urukundo Imana dukunda muri Kristo Yezu Umwami wacu. Abanyeroma 8:35-39. Ndashaka rero gutumira urubyiruko rwacu muri iki gihe. Hari igihe abantu bumva umusaraba ugahita uwitiranya n'uw'abajuru. Ubu si imyaka 30 tumaze, murabona hari icyo twabaye? Ntacyo. Umusaraba wa Kristo ni urukundo rusa, urwo maze kuvuga, urwo Paulo mutagatifu yavuze, ni urukundo gusa. Ndagira ngo mbabwire ngo abantu bamaze kugeza akaguru kamwe hanze, akandi gasigaye mu kiliziya, nako nimukagarure. Murakajyana he ko arwungira urwaye mu kigunda? Mu Kinyarwanda bavuga ngo urashya warura iki, urahihibikana ushaka iki? Dore ko nabari abantu bavuze ngo ingirwa mu bwati, inzoka zarabasekuye, ariko bibuka gushyira ubwenge kugiye basaba iki? Imbabazi. Mwambabariye tugasaba imbabazi. Ko iyo wumvise uburyohe bw'imbabazi ushobora no kumva ububi bw'icyaha. Ndabatumiye rero urubyiruko rwacu, ni ukuvuga ngo mujya mwumva Croix Rouge, umusaraba utukura, ngo batanga amaraso. Nabyumvise?
kandi barayatangaho ku ndembe z'umubiri ziri mu bitaro n'abandi babuze amaraso. Urubyiruko rwacu aho muri hose no hanze y'igihugu hose ndabatumiye nimutanga amaraso, ariko amaraso mutanga ni nk'ayo Kristo yatanze, kuko yemeye kuva mu ijuru agendana natwe, yemera guhara amagara ye kubera urukundo akunda abantu. Ni ukuvuga ngo urubyiruko ndabasabye, ndabinginze, bana bacu ndabinginze, nimwemere Kristo mu muyoboke, utanga amaraso kugira ngo ururimi rwa nyoko rutagurishwa. Kandi iyo mvuga nyoko mba mvuga igihugu cyakubyaye. Uvuga ururimi nk'uko nduvuga ni Kinyarwanda, uvuge igihugu ukivuge neza. Dore bagatsinda ntabwo bazi guturuna kamera. Ubundi imbere ya kamera ndagira ngo abo bose baturune kamera barebe igihugu cy'u Rwanda gikeneye humure, igihugu cy'u Rwanda gikeneye amaboko, ntabwo gikeneye abantu birwa bajijinganya, bahuzagurika cyangwa se banahubuka. Ntabwo igihugu kibakeneye, gikeneye rero abantu b'abakristo koko. Dore ngo amagingo ya Kristo n'aya ngaya. Mbwiye rero urubyiruko mube pepiniyeri nziza, mube abana bakunda bareba icyerekezo cyiza, mureke ibintu bibashuka. Bya bintu mubona kuri za mbuga bibayayura umutwe, mubireke guhera uyu munsi. Kandi ndashimira urubyiruko rwacu rwaje uyu munsi, ndarushimira. Ndabashimira muri seriye, niko bavuga mu Gifaransa. Uhereye kubahereza, uhereye kubacuranze, uhereye mwese rubyiruko. Wasanga kandi waje mu by'Imana gukina no kurya amapera. Nshoje rero urubyiruko rwacu mbatumira, kandi mbwira ko abantu barwanya inzoka bashobora gukira barangamiye umusaraba, kandi ko ntabwo bizahuza Kristo gusengezwa kabone niyo abantu baba barangaye. Dore by'Imana irahari, hari n'izindi nzu za Kristo. Erega buryo umwami agira ibigabiro, niba mutari munabizi. Ahangaha nagiriwe umugisha kubera ko naje ndi umugororwa, hanyuma umwami angirira icyizere. Niyo mpamvu mwabonye mvugira ahangaha, yangiriye icyizere, ashinga abantu be. Sinzi niba koko mu myaka 30 narabahereje uko bikwiye, ariko mfite ubushake, nzavugurura, nzongera mbitangire, nzabitangira uko nshoboye, kubera ko uwangiriye icyizere akankunda nta kintu yanciye, kuko muzareba imiryango ikomeye y'Abanyarwanda ntabwo mbabo. Niyo mpamvu yanzanye hano mu by'Imana ya Gikondo, cyangwa Igikondo mu by'Imana. Gikondo se ntabwo muyizi? Gikondo ya Sodoma ntabwo muyizi? Murayizi? Igikondo y'abagizi ba nabi ntabwo muyizi? Nimunsubize. Murayizi? Iyo Gikondo rero hashinzemo umusaraba, ni mu murwa wo gutsinda. Ntabwo abantu bazongera kugongana bitewe nuko batabona, bitewe nuko ari mu icuraburindi, kubera ko Kristo yaje ari urumuri rw'ukuri. Gikondo yahoze ari Sodoma iza guhinduka umurwa wo gutsinda, ihinduka amarembo. Niba mbeshya padiri mukuru wacu arahari, nawe ntabwo nyuranya nawe, arabizi Gikondo, arayizi no kundusha kuko ari padiri mukuru. Ni nayo mpamvu mubona ahangaha. Maze rero niba hari ikintu navuze nkaba narengereye, mumbabarire, basabye imbabazi. Niko abagororwa bamera. Ndashaka kuyoboka rero Yezu Kristo mukuri, nk'uko Paulo mutagatifu avuga ngo nta cyadutandukanye uko cyaba kimeze kose. Ni ukuvuga ngo n'uwabitekereza gutyo yaba ari kwikirigita agaseka. Icyaduhagurukije, nahagurutse mbishaka, mbizi mbishaka, kandi nawe nuko. Imyaka ya 30 icyaduha ngo tuzapfira imbere ya Kristo. Kristo rero dukunda, Kristo dushaka, ni yubahwe, kiliziya ye yubahwe, n'abamukorera bose bubahwe. Ngiki cyo twifuza kuri uyu munsi, nicyo tubifurije. Murakarama, kandi rero dore kiza akaboko hejuru, mube mu mugisha, mube mu buzima, kandi mugerageze mugire n'amahirwe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Byose ni bya Yesu. Nitwa Irene nk'uko bivuze.
nkaba ndi umwana umwe muri benshi ntazi umubare wabo ubanza n'uwababyaye atamenya kubabara neza nkaba ndi hano nje gutanga ubutumwa bw'uyu munsi ntabwo nje gutanga ubutumwa bwo kwigisha nk'uko papa amaze kubikora nje gutanga ubutumwa bw'ishimwe ku bana barezwe n'umuryango mugari w'umusaraba w'ikuzo by'umwihariko ku bana barezwe n'intumwa z'umusaraba. Papa yatangiye akomoza ko ntawagira urukundo rurenze urw'umuntu uhari amagara ye kubera inshuti ze. Ntabwo mwabaye yeza ariko byarakozwe kubera ko turi hano turi abahamya bo kubivuga, turi hano turi abahamya bo guhamya ko ku musaraba hari urukundo kandi hari ubuzima. Ndashima rero mu izina ry'abavandimwe banjye bake bahagarariwe hano n'abandi bari hirya no hino, abake n'abari hano bahagarariye abandi. Turahera ku gushima papa, twe ntabwo tumwita fondateri kuko nubwo twisanze mu muryango ariko ntabwo twawujemo ku bushake bwacu, ntabwo twafashe umwanzuro ngo duhaguruke iwacu tuze kuba abanyamuryango. Umuryango wabaye ahura nabyara turavuka, nta nubwo watinze kubyara. Ubwo twizihiza imyaka 30 ngira ngo hari abizihiza imyaka 29. Gasore ndabeshya? Murumva rero ko umuryango wahise wibaruka, ahera ku basore barimo Gasore kubera ko genda yateye niyo mpamvu ari njuje kuko ninjye mukobwa mukuru, nanjye wizihiza imyaka igeze kuri 27. Rero dufite byinshi byo kuvuga n'impamvu nyinshi zo gushima. Mu magambo hinnye rero ntabwo dufite byinshi byo kuvuga kuri uyu munsi kuko n'uwabona icyo avuga ntiyagishobora. Turabakunda, mutwitaho, mwatwitayeho biraturenga. Uyu munsi rero abana bagenzi banjye bakaba bantumye gushima mu byiciro bitandukanye, tugahera kuri papa nk'uko nari maze kubivuga na mama wemeye kuduherekeza ndetse watumye tuba turi uyu munsi. Tujya dukunda kubwira papa ko iyo mama atahaba bitari gukunda kandi koko byari bigoye. Tugashima kandi ababikira bicaye hano n'abafrere ndetse n'intumwa z'umusaraba zindi zihari, ntabwo twibagirwa imbaraga bashyizemo. Ariko uyu munsi turareba cyane cyane abararanye natwe bakatwoza, bakadutekera, bakatugaburira, mukaduheka. Hari ishusho ntajya nibagirwa y'abana bari bahari nyuma gato ya jenoside bato cyane. Umwe yariraga hari undi akarira hari. Icyo gihe hari ababikira n'abafrere bakeya, abana bato babanaga n'ababikira, wowe yitumyeho ukeneye kunywa ugize gute, byose bigakorwa kandi bikarangira. Mama Judith namubonye hano n'abandi bari kumwe ba Brandine bakiri bake pe kandi bafite ubushobozi buke bwo kudufasha, ariko byarakorwaga ntacyo twabuze. Dufite byinshi rero byo gushima. Uyu munsi rero tukaba twibanze ku ntumwa z'umusaraba. Papa duhorana nawe, turabyara akaduhemba. Nari nibagiye kuvuga ko umuryango ufite abuzukuru. Yewe twishimira ko hari tujya tuvuga ko mama adahari umuntu atabyara, ab'abakobwa b'abahungu atabonetse ntabwo hari umwana yavuka. Ni ibintu byo gushima rero. Uwabibayemo wenda ashobora kutabyumva neza, ariko imbaraga zabyo nyine turi hano turi bake ko twahagarariye abandi kubera ibihe turimo. Twaje hano turi batatu tuza kwibyinira kuko byahoze ubundi ku ikuzwa ry'umusaraba turabyina. Twakoraga urugendo twarangiza tukanabyina. Twagira ngo rero tubibutse ko byigeze kubaho n'abatari bahari cyangwa abatabizi nabo babimenye. Twitwaje rero impano yo guha ababikira n'abafrere tubashimira ko ineza yanyu, ubumuntu bwanyu, ububyeyi bwanyu. Ndabita ababikira n'abafrere, ubundi siko tubita abamama n'abapapa. Ndavuga ababikira n'abafrere kuko mpagaze ahangaha, ariko mu by'ukuri ntabwo njye mpamagara frere runaka, simpamagara sere runaka, ni mama runaka, papa runaka. Ntabwo tubita abamama cyangwa abapapa kubera ko twabitojwe cyangwa se kubera ko ariko mwatwigishije. Tubibita kuko biturimo. Twavuze turi benshi, dukura turi benshi.
papa shoje asaba imbabazi natwe reka nanjye reka mfata umwanya nsaba imbabazi mu mwanya w'abana bagenzi banjye bashobora kuba baritwaye nabi mwabyaye benshi cyane ku buryo kubonamo imico idahwitse ntibyari kubura ntibikabaca intege ku buryo kuko byibuze hari bake bakibuka neza nta nubwo ari bake nibo benshi kuruta abatibuka iyo neza mu gutanga impano twabageneye rero twabasanye impano z'ubwoko bubiri hari impano twashyikirije abafrere igenewe abafrere n'ababikira itari buze kugaragara hano hakaba n'impano twagendanye nkaba nsaba frere Joseph na Sœur Brandine ubwo ni papa Joseph na mama Brandine ko bakwigira hino gatoya bagahagarara hano ngahamagara muranyihanganira mpamagare Gasore nk'umukuru muri twebwe na Dieudonné bicaranye na Inyange namubonye na Rosa nabo bigera ababikira n'abafrere bahagaze hano tubashyikirize impano ikimenyetso cy'ishimwe ryatuzinduye uyu munsi hanyuma kugira ngo tutaza kubarambira ndasaba ko Claudette yashyikiriza mama Brandine na papa Joseph impano twabageneye kugira ngo tubereke mwese aho ibikosi imazi kuko ntimubana ibyo ni ibyanyu mwirwarize ntabwo tujya kuvangura ababyeyi bagifungura impano rero bagifungura impano reka ntambu ubutumwa wenda buyiherekeza kugira ngo two gufata umwanya munini yabivuze yuko umubyeyi wabyaye ataribwa n'imbwa twaje rero guhamya ko mwabyaye twarakuze twaribarutse ntabwo muzaribwa n'imbwa duhari kandi nanone twaje kubibutsa ko ururimi mwatwigishije ururimi muvuga natwe turuvuga ntabwo tugusanye reka mbanza n'ifotozi mwaratwigishije rero muranaturera nyine twabigometseho ntabwo tuvuga ikinyarwanda tuvuga icyongereza handitse rero ngo special appreciation I appreciated to brothers and sisters from the mission of the glorious cross of St. Francis of Assisi. From the bottom of our hearts, we, the children implanted, we appreciate your parenthood, love, cares, tiredness, and of yours, efforts, advices, etc. We are grateful to have you in our life. You are and have been such a blessing to us. We thank you to sacrifice your lives for ours. We love you. May our Almighty God bless you abundantly. Twebwe abana mwareze tubikuye ku mutima turashima ububyeyi bwanyu burere mwadwaye urukundo mwaduhaye impungenge mwatugiriraga gukora mutiganda imbaraga zanyu inama n'uyu munsi tuziherekeje ndetse n'ibindi byinshi tudashobora kubasha kurondora twishimiye rero kandi turabashimira ko twabagize mu buzima bwacu ndetse mwabaye umugisha kandi n'uyu munsi muracyarigisha kuri twebwe turabashimira tutivuye inyuma ko mwahisemo guhara ubuzima bwanyu kugira ngo tubeho byari bigoye cyane ariko turiho kandi twarakuze rero nishimwe kuri mwebwe uyu munsi nyine dusubiremo ururimi mwatwigishije turaruvuga turaruzi rw'urukundo rwo guhamya umusaraba papa yavuze yuko twakuriye muri Francisco Assisi na Clara reka mbivugeho gatoya ntabwo ntinda bajyaga batwereka filime niyo filime twarebaga yonyine ya François d'Assise
tukayireba nyine ntitwabaga tubona ubutumwa burimo, ariko uyu munsi niho dusubira inyuma tukabona yuko ibyo François d'Assise yarimo nibyo twakorerwaga ariko twe ntitwabibonaga. Rero uyu munsi niwo munsi mwiza kuri anniversaire yanyu y'imyaka 30 wo kubabwira ko mwakoze kandi ko mutakoze ubusa. Murakoze cyane, umunsi mwiza. Mu by'ukuri rero icyo navuga uyu munsi ni ugushimira Imana. Abapadiri nabanje kuvuga ari Padiri Karamuka Isidore w'umuragationiste ubwo gukora ubutumwa Mageragere, hari Padiri Kirizani, Padiri mukuru w'iparuwase, na Jean Baptiste Sengayire. Abantu tuzanye mu buryo bw'umwihariko kera, kuva kera twarabanye, ariko Padiri Kirizani we muzi mu muryango kamere, nabanye n'ababyeyi be kurusha kubana nawe. Hari Masaka, za Ruhanga ni muri Gasabo ngo Masaka ni muri Rwamagana ngira ngo. Karamuka Padiri twakoranye novisiya muri za novisiya rusange z'igihugu hano hakurya Remera muri Christus, muri Aturi Twins cyangwa se impanga ariko mu miryango inyuranye. Nabo twabanye mu gihe cy'imyaka y'ubuto bwacu. Yohani Batista rero impamvu mwekuje twabanye muri Kigali turi abasore, ntaranakandagira mu muryango, ntarashaka no kuwujyamo, ntarashaka no kuwujyamo. Ubwo nasengeraga hakurya muri Saint Michel, nawe ari Gikondo, aho twajyaga dubara mu paruwase. Ubwo bwose ni ubutumwa twakoraga dushakashaka icyarusha ikindi ibyo twakoreraga duharanira imibereho. Icyo rero cyashakaga cyangwa se cyashakaga ikindi umuntu yaharaniraga, ndakeka yuko inzira yacyo yagiye iboneka kandi igenda buhoro buhoro kugeza n'uyu munsi inyura imitima yacu. Hari abanavuze Padiri Isidore, fondateur Jean Baptiste Sengayire, noneho na Padiri Kirizani Kire w'iparuwase, n'abandi bavandimwe dusangiye umuryango, ye na Padiri Marcel Vokimbazi. Icyo ngira ngo ariko cy'ingenzi cyane cyane mu butumwa natanga kandi bushingiye no ku cyerekezo Imana igenera umuntu aba atazi neza, nuko ijya kurishera ku rugo. Umuryango niwo fatizo w'ubumuntu, kandi iryo fatizo rigashingira ku Mana n'icyerekezo cya wa muntu kikabona ihirwe ryuzuye mu Mana, ihirwe ryuzuye mu Mana. Impamvu ivuga ni uko mpereye mu rugendo umuryango wakoze, urugendo twakoranye na Jean Baptiste kuva hakurya hariya muri Saint Paul tarabukwira ubu ngubu, n'ahandi ngendo bagiye banyuramo hirya no hino, atangiye umuryango n'abamukurikiye, byose bihera ku burere umuntu aba akiri mutoya ashakashaka. Ubwo impamvu z'abangaba, abandi ntabwo nzi ababyeyi babo neza, ariko abo nzi ababyeyi babanye n'abandi bo mu muryango wacu, ndavuga Padiri mukuru w'iparuwase, bari ababyeyi b'intangarugero kandi b'indangagaciro za kimuntu na gikristo, badashaka ko umwana abaho uko abyumva cyangwa uko abandi bashaka ko abaho mu rungano umuntu aba ahura narwo. Noneho nkagaruka no kuri bariya bana bafite n'abuzukuru bamaze gutanga ubuhamya bw'uko barezwe, ubu mumaze kuba bakuru, mumaze kuba ababyeyi, musaba mwashobora kuba baruzukuruza cyangwa bataruzukuruza, ariko umuryango wahawe ubutumwa bwo gufasha abo bana. Mwumvise ko bari bake cyane kandi bakabaha ibyo bari bafite ntimugire icyo mubura. N'aba ngaba navugaga muri icyo gihe, nubwo hatariho iterambere nk'irya none, ariko hariho umuntu bwimbitse, umwana ntabe
ari wa wundi ubura icyo akeneye cy'ibanze. Umuryango w'igihe tugezemo ntabwo ari nk'uw'igihe cya kera. Inzitizi cyangwa se ibyuririzi by'umuryango wa none ntaho wabihuza na gatoya n'imiryango yo hambere twebwe twabonye. Icyo nshaka kuvuga ni uko mwebwe muturiye, ndabizi benshi baturuka hirya no hino atari mu rwa Kigali cyangwa mu rwa Rwanda, ariko abo ari bo bose hari abantu bafite uko babaho. Ni ukuvuga ubutumwa muba mwarahawe cyangwa se uburere mwahawe mu hantu mutuye cyangwa mukorera cyangwa muba, nk'uko twe twabaye, nk'uko navuze twakuranye muri uyu mujyi mu gihe cyabo no mu gihe cya none tukaba tukiri kumwe. Ntabwo ngira ngo muterere iyo ngiyo gusa. Imana ni nziza, gushima ni byiza, ariko ubutumwa muhabwe uyu munsi ngira ngo mbahe ni ukuvuga ngo ibyo wahawe, ibyo wabonye byiza, nawe ntuzabyihererane. Nawe ntuzabyihererane aho ukorera muri uyu murwa wa Kigali cyangwa se muri aka karere k'umujyi wa Kigali, kamwe mu turere tw'umujyi wa Kigali, ari mu turere two mu zindi ntara aho umusaraba w'ikuzo, inshuti z'umusaraba w'ikuzo, intumwa z'umusaraba w'ikuzo zirimo gukorera hose. Aho ngaho ujye umenya ko umuntu nta kindi azabazwa ibyo yahawe. Bivuga rero ngo ubutumwa umunsi nk'uyu nguyu utwibutsa natwe ubwo muhamagaro wacu n'ubutumwa dufite. Utanabitekerezaga umuhamagaro wo kwihimana Imana mu miryango nk'ahantu gusa, bafite ubutumwa bakoze, bafite icyo bakoze, bafite n'ibyo bagikora ubu ngubu. Ariko hari n'ubutumwa bw'ingo, uko zibaho murabizi, uko zibana murabizi, uko mu mijyi babana murabizi. Ingo zihora zikinze ariko zishya, cyangwa se umugabo wenyine, umugabo akaba wenyine, umugore, abana bakaba muri za creche maternelle. Aho ngaho ntabwo ari kwa ba nyina na ba se barererwa. Urukundo rura rwavuzwe rwa kibyeyi rutangira mu muryango ntabwo rusimburwa n'urukundo rw'abarezi b'abanyamwuga. Aho rero igihugu cyiza, kiliziya nziza dutegereje ni kiliziya namwe mwabonye bakira muri abo bantu bumvise ko hari ikibazo mu Rwanda rw'icyo gihe, bagatangira kwita kuri abo bana batari bafite ibyerekezo. Mukaba murimo abantu bakuru, murimo abagore, murimo abagabo, murimo ba sogokuru na ba nyogokuru b'imiryango. Aho rero waba uri umukristo, waba utari we, indangagaciro y'uburere, indangagaciro y'umuryango n'indangagaciro rusange, waba ufite umurimo ukora uwo ari wo wose mu gihugu, umuryango niwo fatizo, kandi umuryango ufite icyerekezo cyiza, kugira ngo noneho ibyiza wahawe, ibyiza wabonye byiza abandi bakugejejeho, kugira ngo nawe uba uri uyu munsi nawe ugerageze kubisaranganya n'abandi, cyane cyane ba bandi usanga bafite ibibazo. Abafite ibibazo ntabwo ari ba bandi badafite icyo bambara gusa. Hari n'abambaye imyenda myiza n'amakositime meza, ariko imitima yambaye inshabari. Imitima yambaye inshabari, yambaye inyonga. Kubera iki? Nta kunyurwa. Mugeze kuvuga ijambo kunyurwa. Kubera ubuzima burasharira, hagarika mutima, ariko ikibazo kikaba kiri he? Mu nzira yanyuze kenshi na kenshi usanga yenda batazi, cyangwa se baba baramenye ariko hakabura abayibafashamo kuyibamo neza, no kubaho neza, no kuyakira neza, no gukira ibyizo nzira zabateye. Ngiye imiryango kenshi na kenshi usanga ingo zo mu mirwa, usanga ingo zo hirya no hino mu gihugu cyagize amateka nk'aho twagize ishobora kuba ibaho.
mwebwe rero intumwa z'umusaraba w'ikuzo, umusaraba ntabwo ari igiti twumvise gusa. Hariya mu butayu aho abayahudi bo mu gihugu cy'ubucakara bajya mu gihugu cy'isezerano bashonje bakivovotera Imana na Musa ngo twarambiwe guhora turya ingirwamigati. Inzoka yacuzwe Musa yagiye gucurisha noneho akayimanika mu butayu, wirebye agakira. Yajanganye na musaraba wa Kristo yacungura abantu bose. Ariko muri kwa gucungura abantu bose ntabwo yaje gucungura abantu aje nk'Imana y'icyatwa, aje nk'umunyedini, ahubwo yaje ari umukene yigira umuntu. Yaje ari umukene yigira umuntu. Atangiye kuba mukuru yatojwe iyobokamana mu gihe cyo kwigisha, atangira kwigisha, ariko ntabwo yagiye muri babigisha amategeko. Yagiye mu bafarisayo b'abanyedini, yagiye mu bategetsi nabo bariho, yagiye muri babandi b'intabwa abakene, yagiye muri babandi bahawe akato abafarisayo bambe abakoresha koro cyangwa abasoresha abamatayo n'abazake bose. Yagiye muri babembe bari barahaye akato kubera ko indwara zabo zitashobora gukira, bakaba banduza abandi. Babandi bari abasambanya ku karubanda, bamaramagana n'abandi. Abo ngabo nibo yagiriye impuhwe n'abandi. Abo ni ab'icyo gihe. Dusabwa gufungura amaso yacu ngo turebe abo bafite ibibazo mu gihe cyacu cya none. Ubutumwa bwacu rero, ubutumwa bwanyu ni ubwo ngubwo bwo gukangurira abantu kugira ngo nawe ibyiza wabonye mu muryango ntuzabipfukirane, ahubwo fungura amaso y'umutima, ufungure ubwenge wahawe, urambure amaboko, uyaramburire abo bantu n'umutima wawe. Abo bantu yewe n'uwo mukorana hera n'aho ngaho, bo mu bana hera n'aho ngaho. Bityo noneho ubwo butumwa bwana amaze kurenga 1000 mu Rwanda, intumwa zatangiye ari 12. Nabo umubare batangiye ari wo murabose, bana ba Jean Baptiste. Inzira banyuzemo igoye ku buryo n'ubu ngubu bakirwana no kuna novisiya, tuza kubafasha natwe usanga turi muri rwinshi, nayo barayizi. Rero kuba turahangaha cyangwa se kuba mu magatara ahangaha si uko yabuze icyo umuryango mumaze akindi, si uko yabuze icyo umuryango mumaze akindi, afite umuryango. Kuba naje hano nari nabwiye ko ntazanaboneka, ariko hataraje n'amasaha 48 nemera kuza. Si uko umuntu yabuze ibindi akora, ariko ndakira ko umwana uzi ubwenge cyangwa umukobwa w'umunyamutima amusigaye inegereza. Ari ababikira, ari abafurere, intumwa z'umusaraba w'ikuzo, ari imiryango, ari n'inshuti zayo ziri hano, n'abandi. Mushimire Imana ko umuhamagaro wanyu muwukunda wo kwiyegurira Imana muri uwo muryango. Mushimire Imana ko mwamaze kumenya icyo mushaka, nubwo Kiliziya ikibaherekeza kugira ngo izabahe uburenganzira bwemewe n'amategeko ya Kiliziya bwo gukora, noneho mukanasezerana, mugakora ubutumwa, mukanarera mwarabyemerewe, ariko bikazashyirwaho noneho umukono wa Kiliziya namwe mukabisinyira mubisabye. Ntimuzaterere ngo muvuge ngo twarushye kera, turamaze imyaka n'imyaniko, abandi n'abandi. Ntimuzigeranye n'abandi na gatoya, kuko kwigeranya ntacyo bihinduraho irangamuntu yawe n'irangamikorere, ahubwo bitera amaganya y'umutima ahoraho. Nta mpamvu rero kwigereranya. Ari mu muryango w'abihaye Imana, ari mu muryango kamere mu mikorere y'abantu, iyakire noneho ibyo wumva Imana yaguhawe wishimire, kandi ukore ubutumwa bwawe uyu munsi, kuko umunsi uruta iyindi mu buzima ni wa none. Ejo ntuzi ko arahawe. Kora neza uyu munsi, kandi ukore neza, ukore icyo ugomba gukora uyu munsi, hanyuma nugera n'ejo buri munsi ugira amaruswa yawe. Aho ngaho rero ngira ngo nubaho umunsi ku wundi ushimira Imana, amahoro yawe azataha umutima wawe, kandi uzatanga ya mahoro Mutagatifu Francisco wasize yadutumye kuba intwaro z'amahoro ya Kristo mu bantu. Uwavuye ahantu hakomeye, Umunyarwanda aravuga ngo ukize inkuba arayiganira.
nawe yagombye kwirahira uwamukijije, kwirahira uwagukijije, kwirahira uwagufashije, kwirahira uwakugobotoye ahantu hakomeye, ni ukongera nawe kuvuga ko utiza umurindi wawe wakugobotoye ngo nawe ugere mu kirenge cye, ahubwo unarenzeho kurushaho, urenzeho kurushaho. Noneho hazamo ukwemera, nyine imbaraga zikarushaho kuba zidashingiye ku mbaraga z'umubiri, ariko imbaraga z'ukwemera. Imbaraga z'ukwemera zigaragarira mu rukundo, muri ya migenzo mbonezamana, ikagendana rero n'imigenzo mbonezabupfura yo kubaha abantu, kubakunda ntawe uvanguye, ukabumvira ukabubaha, kandi ukabakunda utavanguye. Ukunda rero ni ukubakunda muri bwa buzima bwabo, atari uko mungana mu gihagararo, mungana mu mikorere, mungana mu mitungo, mungana mu myumvire y'ubumenyi cyangwa n'ibindi. Aho rero niho Yesu yatwigishije inyigisho ikomeye cyane yo kwigira umuntu, incarnation, kwigira umuntu. Ntabwo yigeze umukire, cyangwa ntiyagiye kwigira gusa mu bende, ahubwo yagiye no kubwira abandi, mwiyimbire mwafarizayo n'indyarya, kuko mukorera abantu mutwara mudashobora kwikorera, ntimukozeho n'urutoki. Aho bose yarabegerera ababwira, ndetse ajya gusangira n'abandi kugira ngo abasigire ijambo ryo guhinduka, barangamira Imana. Rero icyo mbabwira mu butumwa ngira ngo noneho nsorezeho, ni ukumenya gushimira Imana, ariko noneho no kumenya ko Imana natwe idufitiye umugambi wa buri munsi, umugambi wa buri munsi kandi mwiza, kugira ngo natwe tube nk'uko batisimu ibitugira, ibitwemerera, ibisonga n'ibikomangoma by'umwami wacu Yesu Kristo ku isi. Ni ukuvuga tumukoreye muri aba bantu, tumutumikire. Nta kaboko agifite, nta maso agifite, nta maguru agifite, afite amaboko yawe, afite umutima wawe, afite amaso yawe areba ba bandi babaye, n'abandi bagenda ariko bagenda kenshi na kenshi ukabona agenda ariko ahagaze, ariko atajya n'umuntu umuba hafi cyangwa amuganirize ngo guhora wigendana biti, guhora wigunze biti, guhora tunareba n'umuryango wa kiliziya, mbese ukamuganiriza. Bavandimwe rero, kuri uyu munsi tuzirikanaho imyaka 30 y'uyu muryango wahisemo kwiyambaza no kwitirirwa umusaraba w'ikuzo duhimbaza none muri kiliziya, ikuzwa ry'umusaraba. Namwe mukomeze kurangamira Kristo, ariko atari umusaraba gusa, ahubwo n'igisubizo cy'imibereho y'abantu. Igisubizo, umusaraba hari ibisubizo, kuko hari rwa rukundo nirwo rugaragara muri rya zuka, noneho hakagaragara n'ubutumwa, ubutumwa bujya mu bantu, ubutumwa bugenda mu mahanga yose, buri wese akumva ururimi rwe rwigishwa na ba bandi batojwe. Rwa rurimi rero ntabwo ari urundi rurimi, ni ururimi rw'urukundo. Ururimi rw'urukundo ntirugira ururimi, ruravuga bakumva, rugakora bakabona. Ngurwo rero urwo Nyagasani mu by'ukuri akomeza kuturaga, nibwo yaturaze. Noneho igihe n'ahantu hose tugashishoza, tukamenya urukundo dukeneye kuhajyana aho twaruhera, kandi buri wese noneho akaba ari umugerwamurage w'urwo rukundo. Aba rero ngira ngo soze nshimira abasaseridoti twafatanije gutora kino gitambo cy'Ukaristiya, padiri mukuru wemeye kubana natwe hano, tuzi ko agira imirimo myinshi, padiri Isidore muri paruwase hariya hakurya Mageragere, padiri Florent na diakoni Eric, shobora nawe muzamuye mukoreye umunsi mukuru wo guhabwa ubusaseridoti nyobozi, padiri Marcel nayo dufatanije udufasha cyane, akora hariya nk'uko yababwiye, ariko nawe namushimiye gufata inzira akaza agasiga abana n'abarimu ashinzwe, akaba yaje hano. Nshimira Mama Gata, umurezi wemera gufunga ikiraro mutagatifu kugira ngo amuyobore ahari hose akumvira,
ngo mwumve ya nyito yo kumvira twagiye tubabwira, kumvira icyo ari cyo cyangwa se isezerano ryo kumvira, uwumvira ntiyibeshya, ndabwira abihaye Imana. N'abandi rero bagabo mufite ingo bihaye Imana baririmba, turirimbiye neza indirimbo Mutagatifu Augustin yavuga ko uririmba abasenga kabiri, uririmba bikuye ku mutima. Ntibizaba indirimbo gusa namwe, bizaba indirimbo ariko nyuramutima, noneho ibyo muririmba bibe n'ubuzima bwanyu. Abavandimwe rero, ndangije mbifuriza amahoro n'umugisha bya Kristo, kandi Imana ikomeze ibatume namwe muyitumikire, muyumvire kandi muyikorere. Ubushyo bwe hano Gikondo, ndavuga mu izina ry'abakristo bacu ba paruwasi ya Gikondo, banyakubahwa abasaseredoti, mwaje tukifatanya gushagara Padiri Yosefu wadutuye igitambo cy'Ukarisitiya, bihaye Imana muri hano, by'umwihariko Mama Agata, maze iminsi muri aka kabande rwano kugira ngo umuryango ufate umurongo. Nyakubahwa Cyengayire kandi Batista, urugaga rwose rw'intumwa z'umusaraba w'ikuzo, Mutagatifu Francisco w'Asizi, nanjye mvuga ngo ba Franciscani mwese, urugaga rw'umusaraba w'ikuzo rwagutse uyu munsi rwagiyemo na Pacis TV na Radio Maria yaje mu rugaga, mbese twese twaba abanyarugaga. Kandi nibyo kuko wadukunze, twavuze ko twese turari. Ni umunsi rero dusangiye na Kiliziya yose, umunsi w'umusaraba w'ikuzo, ni umunsi ukomeye, ni umunsi wagomba gutuma twese twongera kwibuka ko Yesu tuba twitangiye yadusize byose, duhereye muri batisimu. Batisimu twese dusangiye ituma duhinduka ba Kristo, twese tuhererwamo imbaraga zitagatifuza nibyo, tukagirwa abasaseredoti, tukagirwa abahanuzi, tukagirwa abana. Ntabwo tugirwa ngo duhinduka abana, ariko abana tugirwa babonye ko ari bo bagize ipfundo ry'umusaraba. Abami twagizwe na Kristo. Nabikomoje mu ntangiriro ya misa mvuga ko ikuzo ry'umusaraba ni incamarenga y'ikuzo ry'Imana. Yesu Kristo yatuzaniye ikuzo ry'Imana hano ku isi. Iryo kuzo rero duharanira, kuko rero turi abami, kugira ngo tugere ku ikuzo ari ikintu cy'ingenzi kirimo tugomba guharanira. Yesu nawe akiriho, kiri ku isi, kiri muri bwa buzima bwe hano ku isi, yihanangirije abantu kugira birinda kuvuga ko ari uwasizwe, ko ari Kristo. Yarabibasabye abigirira bati mwitonde, nimba Petero uvuze ko ndi Kristo, ntagire umuntu umubwira. Wasizwe, ndi umwana. Wasizwe amavuta akamucengera akamugera mu isokoro, wasizwe ubumana ukamucengera ukamugera mu isokoro akamana, niwe wongera agahindukira akagusubira. Twasizwe nubwo ku gahanga kandi mu biganza, twese twarasizwe ducengerwa na Kristo. Ageze mu marembera rero, nibwo yavuze avuga ko ari umwami, Pilato yaramubaje ati none ushatse kuvuga ko uri umwami? Yesu aramubwira turabyivugiye, ndi umwami. Icyo naziye muri isi ndakizi, ni ukuba umuhamya w'ukuri, kandi abavuga ukuri bose bakana kugenderamo. Iyo mvuze barangiza kuri rero niko twese duharanira,
ibendera ry'ukuri ndiriya umusaraba w'ikuzo umusaraba twese twambitswe by'ukuri tugomba kwiharanira. Navuga mu magambo makeya ku bijyanye n'ubutumwa bw'abavandimwe bacu umusaraba w'ikuzo, nkabihuza n'aya mvugo ya mutagatifu Irene niwe ugira ati la gloire de Dieu c'est l'homme vivant. Ikuzo ry'Imana n'umuntu uburenganzira bwe ubuzima bwe bwuzuye uwo nguwo agezweho. Ikuzo ry'Imana riba ryigaragaje. Iryo kuzo twese dutwaye ubwo umusaraba Yesu agira ati Petero witonde utangiye kuvuga menshi witonde kuko ushaka kumurikira wese agomba umusaraba akamurikira. Twese rero tugomba kuguheka kandi ubwo usanga rimwe na rimwe twerekesha abandi bikavamo ibibazo byinshi, tukaba twanabyara tukazanira abana inshuti z'umusaraba w'ikuzo. Abana rero baserutse hano bababonye nanjye njyana muri 2005 nasanze n'umuryango w'abana benshi, ntabwo abadashinesi bari bakaje n'ahangaha, wasanga twese badushoreye ababikira bashoreye utwana twabo tw'ababikira bakadushorera bakatuzana mu misa y'abana. Ikintu mutigeze mumenya mutazi kizwi n'ubunyamabanga bwa paruwasi nuko abana bose baje muri ibyo bihe bikomeye kugira ngo banyugute ku kintu cyitwa ikuzo ry'Imana, bumve icyo ari cyo kuba umubyeyi. Abo bana bose babatijwe na Pasiteri Gikondo, bose umubyeyi wabo ni inshuti z'umusaraba. Misiyo yaratwagoroye abo bari umubyeyi ufisha abatisimu handitseho intumwa z'umusaraba w'ikuzo. Niyo mpamvu abagiye babasha kubona ababyeyi babo nyuma bagiye baza kuvuga bati padi twashaka guhinduza izina ry'umubyeyi. Umubyeyi wa mbere, uyu mubyeyi watubyaye bwa roho kadashyikira k'umubiri, turamwemera turamukunda, yaratubyaye atugeza kure aratubatisha, none twabonye umubyeyi w'umubiri kandi umukuru wariwe bagira ngo musase n'umwepiskopa byihindutse. N'ubu ntabwo bishoboka ko bihindura amazina y'abantu n'ababyeyi, usanga bigorana kuko ubuyobozi basanze ari gukora impapuro mpimbano. Abana rero umusaraba w'ikuzo barakumira abana b'umusaraba w'ikuzo. Ni ikintu gikomeye, niyo kashe igaragara mu cyayenge kandi ikaba iteba ahantu idasibangana. Yego, iteba ahantu hadasibangana. Iyo wambaye Kristu ugabatisimu umusaraba ukawuherekeza ukawuheka utawufasha hasi, byanze bikunze uharanira gusa na Kristu. Icyo ngicyo nicyo cy'ingenzi numva bw'ubutumwa natanga. Ubutumwa ntanga bundi n'ubwuko nabashimira kandi ko turacyabukomeje dufatanije n'ubwuko urugaga umusaraba w'ikuzo rwagize icyicaro cyawo cya Rwanda muri Gikondo, tugira no kugendana nabo muri Gishinari bakugenda dukomejeho mu nzego zose za paruwasi, inzego nyobozi, ugasangamo intumwa z'umusaraba w'ikuzo, tugakorana mu miryango remezo, mu mpuzamuryango remezo, mu buyobozi bwa paruwasi hejuru, nuko muzehe turagenda tugenda no mushyirika y'abashayiri, umuryango w'abaswahili bitanu, abavuga ururimi rw'igiswahili nabo batashye mu rugaga, abarundi nabo bari mu rugaga. Mbese umuryango w'inshuti z'umusaraba niko tubita inshuti z'umusaraba. Ntabwo bakunze kongeraho w'ikuzo, bavuga inshuti z'umusaraba, bari n'umusaraba mukomereho. Ikuzo riri inyuma y'umusaraba. Ubutumwa twafatanije mu gihe kirekire tumaranye tugomba kubukomezanya. Abaseminari nabo n'indi kashe yihariye
nubwo wenda benshi badakomeza ngo bajye kuba abapadiri ariko abenshi baba bazi ko banyuze hano mu murwa baje gutozwa gukora ibizamini kumenyereza gukora ibizamini by'iseminari kandi aho urugaga rutangiye kudufasha usanga twebwe dufite abaseminari benshi muri arikidiyosezi ya Kigali bitanga abafurere donatien kwitanga bakazenguruka mu bigo by'amashuri bakazana abana hano tumaze kubandika bakabafasha. Ubu dufite abana n'uburobuye dufite abaseminari bato barenga 100 mugakora bakangana nk'akangaka kacuruzi gafite santrali imwe kubera ko ubutumwa mukora muri torasi yacu tuzakomeza tufatanye gahoro gahoro tugerageze no kubunoza ndetse uburyo byazabyara umusaruro wo guhesha Imana ikuzo muri paruwasi ya Gikondo by'umwihariko kandi no mu rugaga mugize rw'intumwa y'umusaraba w'ikuzo isonga mutagatifu Francisco w'Assisi Franciscani. Namwe turabashimira cyane ikibazo twagiye dukora ingendo ntagatifu tugendana n'abavandimwe mu guhimbaza umunsi mukuru w'itubwa by'umusaraba umusaraba w'ikuzo twabaga turi kumwe tukagendana kugeza ubwo y'icyubahiro none Kardinali Kambanda agiye kubasaba ko mwakwigora mukaza mukabana n'abavandimwe bacu hano mukabatuza kumenyera ubuzima bw'abihaye Imana. Nzi ko bamwe basaziye mu barabo twahuye hano bakiri udusore n'udukumi bene barasaye saziye mu mwaka hari igihe umuntu agira ubwoba nk'ama ngo se ubu bizagenda gute Nyagasani nimusubize imitima mu gitereko kuko Imana izabaye Imana izabaye ituma bagusubituma mu gitereko nuko dofisiya mwarangije ubundi sobanura ko mwahuye n'Imana no guhita mukora amasezerano abantu bakomeye niko umuntu aba abyifuza. Ndabyibuka muri za 1992 n'andi muntu isi Butare Musenyeri Maradi Rodineye icyo gihe yari padiri ukuriye seminari nkuru Nyakibanda yaje kutwigisha ku bijyanye n'amasezerano y'abihaye Imana mukaratubwira tubasha atereka mbabwire niba ugiye kwiga Imana ugakora amasezerano ya mbere ukayakora yacuritse byagirangiye ntabwo uzashobora ati ntawe Imana ngo ayihe igice ntawe Imana ngo ayihe igice ntiyagira ngo nzakora amasezerano ya mbere nkora ya kabiri nkora ya gatatu mvugurure nigera ku ya burundu Mana nzakwirekurira. Ntabwo ari byo umuntu yirekurira Imana akinjira akiri umwanya Imana dutora tukiri isoro yaje ngo twagize amasezerano ya burundu n'abaruye bararunguka. Niyo mpamvu uwagiye kw'Imana akayiha yihaye uwo nguwo agategereza amasezerano ko amasezerano dufite kandi akomeye n'ayabatisimu twabitaha aho kiva kikagera ukwikira Yesu Kristo no kumwamamaza mu buzima bwacu. Yesu si mubikora nibyo by'ingenzi nibyo musingi wa byose. Iyo twageze kuri urwo rwego tuba duhesha Imana ikuzo mu migenzereze yacu ya buri munsi. Ukwiyegurira Imana kwacu kukaba ari ubwo ngubwo tukajya tumenya gusa kuzibukira ikibi kugira ngo duhorane ubutungane kuko twese ubwo butungane mu muhamagaro turabusangiye. Ubwo ni bwo butungane bukomeye yenda kugeza kudacika intege kuko bamugani na Paulo abwira Timote yabwira ati Yesu nemeye kukangwe nuko ryamwe mu buroko nemeye ndamuzi ntuzagira isoni na rimwe zo kumuhamya. Icyo gihe uzaba ubaye umwigishwa wa Kristo uzaba ubaye intumwa ya Kristo. Ntuzagira isoni na rimwe zo kubona batugaragaza hagati bw'uwo wa musaraba. Nabwiraga ko akenshi usanga tuyitaza mu buzima bwacu
isigaye irushaho kutwangisha umusaraba. Ushobora kuwusiga ufite ikindi gisobanuro kuko usanga rimwe na rimwe n'abapasitari batazi imiryango y'insengero za kiliziya iba usanga bikoreye imisaraba byatura mu gatuza. Sinzi icyo babibaza, ariko ntabwo bavuga Yesu babyina mu masitandari, ntabwo bavuga Yesu, ariko baba bambaye umusaraba. Nigeze kubabwira n'intabwo ko niba hari umusitari baba barabayeho akaramba Yesu, niba umusitari w'abasitari bariya bambaye umusaraba babaye babimenye bajya bundama bakamufukana. niba umusitari wenyine ukivuga kuri iyi si kuva ashyira ku mubiri tudusitari turimo umunsi twose niba umusitari wenyine usigaye ntabwo mbabeshya gukoranya abantu guhera ku bibaho guhera ku ruhinja bose bakaza abandi barebwa n'abafite amafaranga gusa. ntabwo umusitari ukomeye rero Yesu nongera ngo dukomereho Imana ikimenyetso kiranga umusitari wacu ari umusaraba. Ikimenyetso cy'umutsindo twabwishwe neza. Nakunze imvugo yakoresheje kubona aho Yesu ari twese twagomba twambaye umusaraba, wambaye Kristo. Iryo jambo dukoresha muri batisimu ni ryo rihindura imisaraba. Wambaye Kristo, nta Kristo utagira umusaraba ubaho. Uwo Kristo Petero ashaka kubona ubaryohereza tubona imigati igenzejwe n'amazi bose bagakangana, ntabwo ari we Yesu abona. Yesu abona ngo Kristo ugomba kubabara, akangwa nabe, agakubitwa, akicwa, agapfa. Akantu abigishwa batigeze bamenya ni uko yababwiye ati ariko ku munsi wa gatatu akazuka. Ikuzo byagira n'ubwo yabateguje bwa mbere ko hazapfa, ariko ikuzo yahise abikomozaho. Ikuzo rijyana n'ububasha. Babona ko ikuzo ari iry'Imana. Nyir'ikuzo ni Imana. Iryo kuzo rero tugomba guhora tugaragaza, duharanira ko Imana ihabwa icyubahiro mu buzima bwacu bwa buri munsi, turwanya ku karengane, tugaharanira kwimika kuri amahoro, ubutabera, kandi nabyo ibimenyetso by'ingoma y'Imana. Ibyo rero ni ibintu numva tutagomba kugirira ipfunwe, bitewe n'aho turi, n'igihe turimo, n'aho dukorera, n'aho dukorana, n'uko badutwara, n'uko tubumva. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo byesha Imana. Byesha Imana ikuzo ni uko umuntu akomeza kugaragaza isura y'Imana kandi agaharanira kwitunganya. Ubwo nibwo tubona kugeza ku buri munsi. Ubundi butumwa rero nubwo abakristo nabo bambwiye ko babishimiye, nubwo batabashije kuza kubera ko muri izi bihe turimo, bivuze ko turi muri gahunda y'amarushanwa yo kugira ngo twitware neza. Rero mu kwitwara neza byatumye abakristo benshi bataza, ariko abantu bamenye bambaye ubutumwa nshyikiriza fondateri bamushimira ubufatanye bafitanye kandi banamusaba gukomeza ubwo bufatanye. Naraze rero umuhezi impano y'urukundo. Ndasoza rero nongera kubashimira by'umwihariko uburyo ki mwateguye uyu munsi, nuko muba mutaragize ipfunwe ryo kuvuga ngo ibihe turimo ntabwo byatuma dukora uyu munsi mukuru, nta munsi mukuru bamutora. Uyu rero mwagira ko bari mutoya niwe wegukanye igikombe cyo guca kunyura muri televiziyo Pacis. Muri ntabwo bahadaga batwerekana televiziyo, none uyu munsi ikuzwa ry'umusaraba ryatambutse kuri televiziyo. Umusaraba w'ikuzo rero mukomeze utubere ikimenyetso cy'intsinzi. Ndashimira televiziyo Pacis, abanyamakuru ba radiyo Mariya nabo baje, abayobozi bo mu cy'umusaraba tuhasanga Bikira Mariya,
umubyeyi wa Yesu n'uwa Kiliziya n'uwacu, ndashimira abaduteguriye igihe munsi, ndashimira mbikuye ku mutima abasabiroti bagenzi bati twatuje igitambo cy'Ukaristiya, abapadiri bakuru bano hafi bo muri Norvège, n'akaparasi gashasha ariko gashyushye. Rero nakoze nakishimiye, tuzajya tujyayo tugafata agakoresho muri za mu Kigali, nabyo byaba ari byiza. Niba abanyakigali dufite guteka muri mu murenge wa Kigali, niyo bafite umurenge wa Kigali, niyo abanyakigali mwese ndabashimiye mbikuye ku mutima, kwifatanya namwe ntabwo nari kwibura n'umugisha nawo, bihuye n'abantu bahimbaza aniveriseri ugasimbukana nabo, burya nawe wigishije mu cyayeri. Rero imyaka 30 maze mu butumwa, muzayongere mwebwe ngo ni magana ibyasi. Naho umugisha bakomeze mu butumwa burimo, bikomeze n'ingo zanyu ziri hirya no hino, kuko mwagabye amashami, nageze hano nta mashami menshi mufite. Ubwo mfite udushami dukeya ntibuka neza, ariko nzi ko nta mashami menshi muba mufite, niyo mpamvu hari abasigaye mbura nawe usimbanye, kubera ko mwabaye benshi mugeze kuri icyo gihumbi, kandi abo twatangiranye hano bari bakeya, ariko igihe turabishimira Imana ubwinshi bwanyu buzabyare n'ubwiza n'imigisha mu bakristo bose, kandi koko muzahore muri intumwa z'umusaraba w'ikuzo wa Kristo baducunguye, kandi twe tukaba twagejeje kumubera abayobozi. Nyagasani Yesu ababarira. Monseigneur, hari pelerinage zari zaratangiye kuba kuri umusozi wa Jari, abantu bagaturuka Sainte Famille bagakora inzira y'umusaraba kugera kuri iriya chapelle. Nagira ngo mbabaze iyo charisme y'umusaraba w'ikuzo, ejo twizihizaga muri Kiliziya umunsi mukuru w'umusaraba w'ikuzo ku itariki ya 14 z'ukwa 9. Nagira ngo mbabaze iyo charisme uko yatangiye, abantu bazakomeza se gukora izo ngendo wenda igihe Covid izaba icishije makeya. Nagira ngo kandi mbabaze iyo charisme, hari n'undi muryango w'umusaraba w'ikuzo wajya gukoresha izo ngendo, ise birahuye, mwarabihuje, ise nabo bakora ingendo. Nagira ngo mudusobanurire aho bitandukanire cyangwa se naho mu bihuriza iyo charisme. Byose ni byiza, kuko ukwemera ko mu Kristo ni nk'urumuri, aho rugeze ku kintu rugezeho rukakibonesha. Ukwemera ko abakristo twumvise tuvuga ko ahangaha umuntu yajya habonera ituze, yajya ashobora kuba yahasengera, noneho babona ko batangira. Biro ntabwo bitangaje, kuko Kiliziya yifitemo imbaraga. Noneho izo mbaraga Kiliziya yakomeza kuzitegereza, abayobozi ba Kiliziya bazibona bakazaziyobora inzira. Erega ni nk'uko ntanze urugero abatagatifu bavuka, bagira batya, umukristo akabaho mu buzima bwe neza, noneho abandi bakazajya bavuga bati uyu muntu yaradufashije mu buzima bwe, mu myitwarire ye, mu magambo ye, tugomba kujya tukora nkawe. Noneho imyaka yazashira bati uyu muntu wafashije abandi, yewe uyu muntu ni intungane y'Imana. Sibwo bakamugira umuntu w'intungane koko, ati niyinjire mu rwego rw'abatagatifu. Na hano rero abakristo bazatangira kuhasengera, bahakorera ingendo, none ubwo igihe nikigera
ubuyobozi bwa diyoseze buzavuga buti dushyizeho ko hariya habaye ihuriro ry'abashaka gusenga bashaka kwiherera kugira ngo ya nyota y'abakristu bashobore kugenda bayishyira. Nibyo rero ubwo mubona bamwe bati tugiye kwibuka umusaraba w'ikuzo, abandi bati tugiye kwiherera nibura umunsi, abakristu nabo bakishyira hamwe bati nimureke dukore urugendo rutagatifu. Ubu rero abantu batangiye kuhemera rwose ngo bajya batanga n'ubuhamya bati twaje gusengera hano dufite umwana watunaniye turamusabira agenda kira ubu ni umwana mwiza, n'ibindi byinshi by'amahoro abantu bagiye babona mu mibanire yabo. Ibyo byose rero bigenda bitanga ingero z'uko aha hantu hashobora kugira akamaro. Ejo bundi rero habonetse imbaraga, hakaba bya bindi nahoze mvuga abantu bifuza bakaba babibona. Abakristu twabwiwe Yezu Kristu, ahasigaye inzira yanyuze adusanga akanayinyura asubira mu ikuzo, natwe niyo tukwiye gukora. Dukwiye kunyura iyo nzira natwe tumusanganira, tukamwemera, akaducyamura, tugahinduka, tukemera akadufasha. Maze inzira yanyuzemo ndabizi iragoye, kuhabara nk'uko yababaye, gupfurwa yapfuye kandi ari we nyir'ingoma. Hari igihe wabibwira umuntu ati njya gupfa rwose kandi hambere bari kuvuga ngo ni nka data se mpfira, ariko umwemera nukorera azabaho. Inzira yanyuze adusanga akemera kwicisha bugufi, agasanga wa munyabyaha, natwe tugomba kumva ko tugomba kwicisha bugufi, tukumva ibyo atubwira, tukumva inyigisho, ariko tukazishyira mu bikorwa. Kubavuga ngo ntabwo umbwira ngo nyagasani ari uzinjira mu ikuzo, ariko nukora ugushaka kwa data, ariko mbereka. Kuvuga rero twemera tuyobore, twemere tumukurikire, ntabwo tuzayoba. Nicyo nabwira abantu bavandimwe banjye.